ukamubona ajya bitaranjabutse nange byaranjabutse niyo mpamvu mugomba kuwafata rutafatora ndashaka yanjye genda shaka yanjye nirwa nikunenga kuri shitingi horeri igihumbi nkajyana mu itsinda mwararusa n'abanyamuryango basaga 70,000 muri iri tsinda dufashanye be rikorera muri uyu mudugudu wakamubuye mu kagari ka Karambo mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro bakoze igisa n'imyigaragambyo ariko igamije kuharanira uburenganzira bwabo ngo nyuma yaho Ngendahimana Celestine wari umubitsi w'iri tsinda ngo yahabwaga amafaranga y'ubwizigame y'abanyamuryango wagasinya mu gatabo kasa ko nkawe yashyize kuri konte ngo ubundi akayirira ubwo twageraga aho Celestine yacururizaga botike muri uyu mudugudu twasanze abanyamuryango bariye Karungu bavuga ko icyifuzo cyabo ari uko bagomba kugwatirira iduka ubundi akaba yabishyura asaga 1,700,000 bamushinjaga ko babereyemo iryo duka tugomba kurigwatira igihe atemera kwishyura amafaranga yacu kuko twatangaga tubabaye twahangayitse mu kanya tubwiye ngo afunzwe imyaka 9 n'amezi 6 ngo gufungwa ngo nta kibazo afite azadufunga nta kibazo ngo amafaranga nta kizafite amaze kuduha amafaranga 200,000 byonyine andi ngo nemeye gufungwa nta kibazo gifite ubu hagiye gukurikira hiki agatanga n'ubuyobozi ufite izo gukemura icyo kibazo nk'abanyamakuru rero mudufashe muturenganure tumenye ko byagenda kugira ngo amatsinda aba mu gihugu hose ajya arenganurwa bivuze ngo iduka murarigwatira niba ngombwa ubuyobozi nibutaza biragwate kuko amafaranga 1,000,000 asigajemo ni umutungo w'abanyamuryango afitiye uyu mugabo sere turi mu itsinda ariko amafaranga yacu yaratwambuye agahora tubeshya ngo bini twaragabanye tumaze kugabana badusaba amafaranga ngo azaduhe ejo ejo itariki 25 ngo akuyaduhe amafaranga yacu twaje no kuri polisi sibyo polisi ubundi itariki yari kandi ni inyandiko mpimbano yuko amafaranga ari ayacu yagize ate yadutwaye bivuze ngo iyi butike yavuye mu musaruro w'amafaranga yanyu byanashoboka none se byashoboka niba wacuzaga wowe amafaranga yawe kabura wongereyemo wowe nose ntiwayavanye n'ayanjye cyangwa rero uzamba amafaranga Ngendahimana Celestine nawe ntahakana ibivugwa n'aba baturage kibazo nyine n'abanyamuryango bavuga ngo narabikiraga ngo narabambuye nyine amafaranga nyine arahara ariko ndayemera ariko ntabwo yabashe kubonekera igihe natanze yagiye nyine hari ukuntu nyine umuntu nyine ugira kugira kugayita ugira amaka nyine ugasanga amafaranga arabuze nyine nuko atakugezeho cyangwa no kuyageza eh yagiye angira abo nyine ariko nyine yabaye ibintu bya amaka nyine nabi byo amafaranga urabise ariko ndemera kwishyura uremera kwishyura nta wigana yo umuyobozi w'iri tsinda avuga ko icyifuzo cye ari uko Ngendahimana yakabaye akurikiranwa n'urwego rw'ubugenzacyaha ribu ngo kuko yakoresheje igisa n'impapuro mpimbano aho yasinyaga mu gatabo ka sako nk'aho amafaranga yaverishije naho kumbi ngo konte yibahamagara bayizigamaga buri cyumweru umwaka wose nyine iby'imuri 50 ngo tumaze kwizigama kuri finale atubwira ko amafaranga nyine hari agiye kubikuza n'uwari uri kuri sako aravuga ngo amafaranga ngo habaye ikibazo ngo amafaranga ngo ni makeya babikuza icyo gihe 1,400,424 ubwo rero haburaho 1,229,000 amafaranga 500 aratubwira ngo amafaranga ngo azaboneka mu kuboneka biba ngombwa ko twitabaza inzego zidukuriye tumaze kuzitabaza batujyana Kimisagara kuri sitasiyo yabanje kutuzengurukana birangira tugiye kuri Kimisagara kuri sitasiyo bamaze kumukuramo imyenda n'inkweto nibwo yahise twemerera yuko afite 500,000 kashi biba ngombwa ko tuzana n'umugore we araza yatwereka aratusubira kuri polisi arayaduhereza hasigaramo 1,729,000 amafaranga 500 atwandikira igihe azayaduhera icyo gihe kigeze aravuga ngo kubera amakonje abayeho mu minsi mikuru ngo nabwo ngo ibyangombwa nyine yatanze ngo by'ubutaka ngo nabwo nyine ngo byabashije kugenda neza nibwo atwimurira izindi tariki maze kutwimurira izindi tariki aravuga ngo ariko muri ino minsi ngo arabatanzeho make ngo azageza ku itariki 25
ngo andi mafaranga ngo yabonetse bigera kuri finali zise yaramaze kudamereza amafaranga 166,000 hasigayemo miliyoni 1,529,000 n'amafaranga 500,000 kandi mu byukuri twitabaje bwa mbere polisi yatwandikiye ko amafaranga atabonetse mu mitungo yimukanwa n'itimukanwa izafatwa bugwate umwanzuro ngiye ku giti cyanjye nk'umuntu uhagarariye no tsinda riyobowe n'abanyamuryango 72 na duhereza amafaranga yacu cyangwa ibyo yanditse ikanabisinyira bijye mu bikorwa ariko mu byukuri agatabe zisahambitse amafaranga menshi yagezemo ni miliyoni 1,425,000 harimo ibyaha by'inyandiko mimbano kubeshyera sako akiyandikira kisinyira karatari umukozi wa sako haje kugera imodoka murenge wa Gatenga irimo abanyerondo ndetse nabambaye civile binja muri ibotike yangenda y'Imana Celestine bamusohoramo ariko abaturage barya karungu barabambira banga ko ngenda y'Imana twarwa n'iyi modoka ngagomba kubanza kubishyura ngo kuko bari baje kumutwara atari bwo bwa mbere bamutwaye bakamurekura ibyo bavugaga ko ngabaje kumutwara batabizeye ngo kuko basangira inzago Sangira inzoga ntabwo twatuma bamujyana bataduhaye ayacu babanza baduhaye ayacu hejuru nari ya jambo yavuze ngo afunzwe imyaka 9 no gufungwa ntacyo bimubwiye ibi byaje gutuma abaturage baterura inkamba z'amabuye bashyira ku mapine y'iyi modoka y'umurenge ishinzwe umutekano aho umupolisi wari uri muri iyi modoka yaje gusohoka asaba abaturage gutuza ndetse asaba ko hari n'abanyamuryango bajya mu modoka inyuma bakajyanwa kuri ribu kugira ngo batange akarengane kabo ngo ubundi ngende y'Imana be yabishyura abaturage babona gutuza ubwo imodoka imujyana ubwo hirya no hino abibumbiye mu matsinda bagiye bakunze kugaragaza ko aba bacungira umutungo ari bo bagira uruhare mu kuwurya bagasaba ko nk'uko leta yabashishikarije kwibumbira hamwe mu rwego rwo kwishakamo inzira y'iterambere rirambye aba barira umutungo bakagombye kuzajya bakurikiranwa aho gukingirwa ikibaba BTN TV mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi ku mupaka mutuzo u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo usanzwe umenyerewe kunyuzwa ibicuruzwa bitandukanye bijyanye mu mujyi wa Goma kuri uyu wa gatatu abawukoresha bari bagabanyutse ku buryo bugaragara ni nyuma yuko kwa kabiri indege y'intambara yo mu bwoko bwa Sukhoi ya Kongo Kinshasa ivugereye ikirere cy'u Rwanda iraswa n'igisirikare cya RDF aba n'abaturage bakoresha uyu mupaka baganiriye na BTN TV batifuje ko tugaragaza imyirondoro yabo ku bw'umutekano wabo abanyarwanda nyine urukumva ko bari kwambuka bamwe bari ari kwikandagira bamwe bari kugenda bagendera ku bandi abamanza kukubaza se wagezeyo se wavuye bimeze bite akabona nawe kugerayo murakoze nitwa Karigirwa Josephine impamvu activities zagabanutse ejo twumvise ikibombe kikubita nani indege yarinje mu gihugu cyacu urumva ko twese twagize amakenga twagize ubwoba ntago umuntu yashobora kwishora hariya hakurya kuko twabaje n'abagenzi bacu bari hakurya batubwira ko ibi ntago bimeze neza urumva ko ntago twashobora kwishorayo umwe gusa uri kugenda ku buryo n'ubu nibyo twoherejeyo nta abakongomani ntago bari kuza nabo bafite ubwoba batubwiye ko bafite ubwoba yuko batazi ko nyuma y'ibi y'iki kibazo cyabaye ejo ko hari ibindi byaza kuza bigatuma ibyo yaranguye bimuhombera bamwe muri aba baturage bageze mu mujyi wa Goma bavuga ko naho mu gitondo narujya n'uruza rwari ruhari naburebye bakonje kandi nabo bwaba bari kuvuga ngo iyo hirya ngo amayira basa n'abayafunze hirya he amamoto bo umujyi ufite amaveni menshi aho baza kurangura mu isoko baza kuranguramo rero harijya mihanda baba bayifunga twasanze nta muvomi ihari nanagerageje kuzenguruka no mu ibagiro kuko bakunda inyama kurusha nibyo bakunda guha mu gitondo akenshi na kenshi nsanga nta muvomi irimo gera muri za regime nsanga nta muvoma urebye nta muvomi ihari abantu nibake urujya n'uruza kwa kundi abantu babagara uruvunganzoka banyuranamo
nibakeye. Mu itangazo ryagiye hagaragara kuri uyu wa kabiri, ubuyobozi bw'u Rwanda bwemeje ko iyi ndege yari yavogereye ikirere cy'u Rwanda, ibyo bafata nk'ubushotoranyi ngo kuko atari inshuro ya mbere igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kibikoze, hakaba hakozwe icyagombaga gukorwa. Ubuyobozi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nabwo bwasohoye itangazo buvuga ko iyi ndege yarasiwe mu kirere cya Kongo Kinshasa, igiye kugwa ku kibuga mpuzamahanga cya Goma. Ntabwo ari ubwa mbere u Rwanda rugaragaje ubushotoranyi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikora, kuko ari inshuro ya gatatu iyi ndege y'intambara ivogereye ikirere cyarwo, dore ko ku munsi wa mbere yaguye mu kanya gato ku kibuga cy'indege cya Rubavu. Ibyo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yavuze ko yari yibeshye. Ubwa kabiri iraswaho barayihusha, nanone yongeye kuvogera ikirere cy'u Rwanda. Ubu bwa gatatu kuri uyu wa kabiri yarashweho irashya, izimirizwa ku kibuga cy'indege cya Goma yamaze kwangirika cyane. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda.